Ni ibitagenda kabisa, birumvikana. Kandi inganda zibikora ni zimwe ziba zasoze imisoro ingana, nabyo biba byasoze imisoro ingana, ariko biratangaje kubona bamwe bene gihugu bahaha kuri make, abandi bahaha kuri menshi. Iryo vangura no mu biciro turaryamaganye, no mu izina ry'Imana no mu izina ry'Abanyarwanda n'Abanyafurika n'abaturiye isi. Ubukungu ntabwo ari ukubabujera. Izuba rero inaha iwacu ryaravuye muri Nyaruguru, bazi ko twatunganya tuzabasura iyo mvuye muri edekota z'abantu utagine tuzafasha mukampa amatike nkazamuka, dore kuva i Nyaruguru uza mu mujyi wa Kigali ni kure, ariko ntabwo ari cyane. Amatike ubu ntapfa agaboneka kubera tuba turi mu bintu byinshi by'imyiteguro, ahubwo igihe nikigera mwe muzahita mubona kuri kode zanyu hari ubutumwa bugufi bubamenyesha ibintu. Kandi nk'uko nabakabibabwiye 2017 ngo ntibamomba usuye no guhomba bazahomba banahombane. Ubu Abanyarwanda ntibahombye, ntibabahombanyije koko. Kweri ni ikibazo, ni ikibazo. Ibiciro byarazamutse, abantu bagiye mu buroko bose, hafi ya bose, abandi barahunze igihugu, abandi bimuwe mu byabo, abandi barasenyewe, abakodesha bo ntibavugwa, akarengane kabo yatanzaye amezi ataragera bakaba barahasenye, uwo ntasubizwa, akakora ku ikofi akongera akikodeshereza, mbese ibintu ni vuguruvuguru. Abantu babayeho mu buryo bw'ubuhunzi no mu buryo bwo kuba bari mu bihe by'intambara bidasanzwe. Nuko mu mujyi wa Kigali bimeze. Siyo mpamvu nkubwira hano kuba cyaracyara ni ikizira, bimeze nabi. Kuva hano na gatoya bakaguca 5, kuva hano na hariya bakaguca 2, haba ku moto, haba ku igare, haba ku taxi vatiri, haba kuri bisi. Urumva ibintu ni bibaya sana. Ubu iyo tuza kurahira tuba twarazanye gari ya moshi, tuba twarubatse ibiyaga n'imigezi, twarashizemo amato atwara abantu n'ibyabo, gari ya moshi itwara imodoka zo mu kirere, kebokazi ziba zitwara abantu. Iyo misozi Nyaruguru hose mu ntara y'Amajyepfo n'iburengerazuba no mu majyaruguru, ibyo byose babihombeza Abanyarwanda. Urumva abantu bahombye Abanyarwanda rwose, sinzi ukuntu bakunda igihugu rwose. Kandi ubwo bashinze abandi ngo ntibagikunda, kandi ntibaravumbura imashini ipima abagikunda n'abacyanga, bagikorera neza ukuntu bahonyorwa, none abagikorera nabi n'abagihemukira bagagororerwa, bagahembwa imishahara ibyibushe nka dendo. Ku mujyi wa Kigali numva mutinye. Biba bikaze hano, biba bikaze. Abamama baragowe, abana baragowe, abasaza n'abakecuru bose baragowe. Kuhagera biragoye. Urumva niba amatike ameze gutyo, kandi mwerukamo kera hari ni mu 2017 n'8 nigeze kuza gusura y'umuntu rimwe, bagira nisubira ku ishyamba. Urabizi ko jyewe mu mujyi ntabwo njya amatinda yo umuntu aba aza, nubwo yenda akazuba kavuye ayitwara igihe, rero umuntu akabona n'akazuba. Ino rero bacungira ku mahirwe, biba bimeze nka tombora, nka erikave. Naho mu cyaro ni shuwadiru, nimba ufite munsi y'urugo watabitsemo ibijumba, ibigori bizamuka, n'amasaka n'ibirayi n'amatekere n'imyumbati n'ibindi, imyaka migufi n'imiremire, amatungo magufi n'amaremare, ingengabukungu nayo utayirengagije, ibyo byose byarengera umuntu. Ariko hano nta cyabarengera, umurengezi ni Yesu n'Imana gusa, n'abamarayika batugose bakaturindira umutekano, na bene wacu ntibabatworoheye. Perezida rero impamvu nari nguhamagaye, nari ndebye mu tuntu twose nabitse, nsanga agakarita wigeze kuma ndakabura, navuga ibyo byose hari igihe wazanyenera, hari nk'ubu nawe nk'akanama kaba ukaba wantumira nkaza afite akantu nitwaje. Ubwo rero ndavuga ati nibura wamara randevu ntazaza wenda ukankorera kandi kugira ngo utazanyibagirwa. Oya, baba bafite kode, karita. Abantu nababwiye kuzibika neza, n'amakode muyabike neza, uzayibagirwa uzayita. Ubwo urumva rero ibintu bikorwa rimwe ntibisubirwamo. Niyo mpamvu tuba tubabwira iby'amakarita byavuyeho, ubu dukoresha amakode. Bityo rero na kode yawe ni ukuyibika neza, ukazanayiraga n'umwana wawe, kugira ngo ruda nirahira izashobore kubarengera yivuye mu zine muzingo. Ejo nzabahamagara mbahe akanimero mushyiraho kode. Sawa sawa, ubwo tuzaba turi kumwe, tuzabyumva, tuzabibona, tuzabakira kandi. Murakoze cyane, Imana ikomeze ubarinde. Yego, namwe murakoze, Imana ibarinde hirya hino hose mu turere twose 30 n'imirenge 416. Imana ibaramutse neza. Amen. Yego, nyakubahwa perezida.